wa ekipe ya Direct Energy abani bo navuga yuko bagiye gukina kano gace kuko bombi Kudus Merhawi akaba Arusha Taramai amasegonda arindwi murumva yuko rero amasegonda arindwi kuko byagiye bikomeza amurusha amasegonda 17 kuva twatangira ariko ejo mu gace ka karindwi byaje kugeraho amurusha gusa ama iminota irindwi amasegonda irindwi gusa ubu rero uno munsi rero naha dutegereje niho hagiye kubera finale ku banyarwanda twakomeje kubibabwira ko ibyabo byarangiye bari bifuje ko babona gace agace kugeza ku munsi w'ejo ntago bakabonye ubuse baraza kukabona nibyo rero dutegereje ngo turebe birashoboka yuko kano gace baza kugatwara ariko nabibabye ngabo rero baragurutse baraza gukina rero hagati ya Kudus nguyu nimero ya mbere turanamubonye amaze no gukubita ikimenyetso cy'umusaraba baragiye rero ubwo rero barazenguruka uyu mujyi wa Kigali televiziyo y'u Rwanda nk'uko misanzwe rero iraza kuba iri en direct ijana ku ijana ibereka uno mukino reka mugenzi wanjye muhire Eric twari kumwe akomeze ubwo ibindi turakomeza tubibagezaho umukanya ubwo studio mugaragu ndetse na sabiti ibindi mwabikurikirana I'm going to go to the hospital.
Siganwa bahagurutse hariya ikanombe kanombe rero ni mu karere ka Kicukiro aho rero abasiganwa nkuko mubibona batangiye kugenda mu bikundi bitandukanye magingo aya ngaya nta gikundi cyari cyatandukana nabandi bityo rero bigaragara yuko akazi gakomeje hagati y'abasiganwa aho nkuko mubibona imihanda itwereka bari munce zo kumurindi aho ngaho niho bageze tubibutsa yuko rero Tour du Rwanda 2019 magingo aya tuvugana kuri etape ya nyuma akaba ari etape ya munani ubu ngubu Merawi Kudus umunya Ethiopia umunya Eritrea ukinira ikipe ya Astana Pro Team ariwe ukomeje kuyobora arino siganwa aho arusha umukurikiye Taramai umunya Estonia amasegonda arindwi ayo masegonda arindwi rero na amasegonda yatewe ni impanuka Merawi Kudus yagize ku munsi w'ejo kuko etape y'ejo hagati y'akarere ka Bugesera umujyi wa Nyamata berekeza hano I Kigali Merawi Kudus yahagurutse amurusha amasegonda 17 ariko impanuka yaje kugira uyu Merawi Kudus yatumye atakaza amanota amasegonda hafi 10 bityo rero bakaba bahagurutse ubu ngubu arusha gusa umukurikiye
amasegonda arindwi ese kudus arabasha kubagira kugira icyo ahindura nibyo rero tugiye gutega amaso kuri bino birometero 61 na kimwe bigiye kubera hano mu mujyi wa Kigali aho abahagurukiye hariya ikanombe bagiye kuzenguruka umujyi wa Kigali mu duce dutandukanye aho arrive cyangwa se aho baza kugarukira ni hano kuri stade regionale Kigali cyangwa se kuri stade ya Kigali aho turi ubu ngubu ngewe rero tugiye kubana muri iki gihe cya etape ya munani kugeza mu gihe kingana n'amasaha abiri ari imbere nitwa Edisabiti nkaba nanone nzi kumwe na mugenzi wanjye hano David Mugaragu by'umwihariko David Mugaragu ufite n'umwihariko ko David we wanakurikiranye Tour du Rwanda mu rwego wavuga rwihariye kuko wajyanye n'igare mu turere twose tw'igihugu no kuvuga wavuga ko imvune zaba bakinnyi uyu munsi uzumva ntiyababeshye urakoze Edi mbonereho no kugusuhuza cyane ko uretse kuba tuvugana bisanzwe twerekanaga kwicara nagira ngo ni kuri etape ya mbere ku cyumweru ubwo abasiganwa bavaga I Rwamagana baza hano mu gihe wa Kigali aho basoje icyo nyengano ubwo twerekanaga kwicara na ku meza amwe hanyuma rero ngira ngo nibyo uvuze kuze gufata iminsi igera ku munani unyonga igare Edi nawe urumva ni mvune ndende kuko ngira ngo ufata ibirometero cyane cyane nk'umuhanda wa Rubavura byibuka neza wa ibirometero 213 abakinnyi menshi yarani bwo bumvise igare icyo ari cyo turavuga ko rero umukino w'igare ni umukino ugoye ni umukino usaba ibaraga muri rusange n'umukino n'ubundi abakinnyi akesho banarangije nk'isiganwa nk'irengere afata igihe kinini cyo kuruka kubera ko umubiri we uba warakoze cyane hanyuma rero nibyo nazengurukanye n'abakinnyi henshi agiye atandukanye Tour du Rwanda kuri kabiri n'icyo kimwe ni tour navuga ko yagaragayemo ihangana ndetse nono binatuma n'abakinnyi b'abanyarwanda cyane cyane ko aribo tuba tugarukaho akenshi bagira experience ndetse banabona ko bya bindi abantu bajyaga bishuka ko abanyarwanda tuzi igare ahubwo tugifite byinshi byo kwiga kubera ko uno mwaka twigishijwe igare icyo ari cyo muri rusange hanyuma rero ikindi kintu navuga uno munsi kano gace ka nyuma Edi nakubwiye ngo abanyonzi baraza kumva nubwo baza kumva igare nubwo ari birometero 31 bumva ko ari birometero bike ariko ka gasozi wa musozi abantu benshi batinya kwa mutwe baraza kuzenguruka inshuro 3 wongeyeho no kuza kuzamuka ka gasozi ko kuri 40 inshuro zigera kuri 2 urumva ko uno munsi abanyonga igare nubwo baza kumva nono igare icyo ari cyo yumvikane rero ko iyi niyo ntera cyangwa se niyo etape ngufi kuri etape zose abakinnyi bagiye kunyongaho igare gusa nubwo ariyo ngufi mugenzi wanjye arabivuze niyo etape igoranye cyane kubijyanye nanone n'imiterere y'ahantu abakinnyi baza kunyura ari ahantu haterera henshi cyane kandi kuri distance ngufi byumvikane uko rero undi mwihariko wenda David tugeze ku munsi wa nyuma kuri etape ya nyuma aho wenda magingwa ya nta muntu wahamya ko Merawi Kudus mu byukuri nubwo afite amahirwe menshi nta wapfa guhamya ko ari we wegukana ino Tour du Rwanda 2019 bitewe nuko iriya accident navugaga yabaye ku munsi w'ejo yatumye atakaza amasegonda 10 amasegonda menshi cyane ese ni iyihe impact bya biza kumugiraho ese mu byukuri yiteguye mu byukuri gukomeza gucungana na bino bihebye afite by'amasegonda arindwi kugeza ubwo baza gusoza ino etape ibyo byose rero turaje tubirebere hamwe bityo rero nk'uko mubibona ku mashusho abadukurikiye kuri televiziyo Rwanda ndetse n'abadukurikiye ku rubuga rwacu rwa RBA www.rba.co.rw nk'uko mubibona rero amagare akaba akomeje kugenda hano ku muhanda bageze hafi kuri 12 bazamuka hano za Nyandungu byumvikane ko rero abasiganwa mbonamo hagaragaramo Yakub watwaye etape y'ejo hagati ya Nyamata ndetse na Kigali ahantu ubona abakinnyi b'ikipe ya Eritrea abakinnyi ba Algeria barahari ndabona abakinnyi ba Direct Energie mu Faransa
nabo bari mu bakinyi mu byukuri bakomeje kuba muri cyagikundi kiyoboye abandi bakinyi reka rero tubitega amaso mu gihe cy'amasaha abiri ese ninde muri aba bakinyi uza kubasha kugera hano kuri stade regional cyangwa se kuri stade ya Kigali aho tubategereje arusha abandi David nawe se bivuga ino tour du Rwanda yatangiye ifite abakinyi 70 n'8 ariko magingo ya David abakinyi 63 ibyo byo ubwabyo bisobanuye iki abakinyi twavuga ko bamwe barinaniwe n'iki cyabaye mu byukuri wenda ku muntu utarakurikiranye Tour du Rwanda kugeza uyu munsi byagenze bite kuri bamwe muri abakinyi urakoze kugira ngo abo bagera kuri 15 abenshi bagiye bava muri isiganwa abenshi bagiye bavamo kubera umubiri wagiye unanirwa cyangwa se bijya byanga abandi bavamo kubera uburwayi ngira ngo nta muntu numwe wigeze uvamo kubera ko yaba yarakoze impanuka ikomeye yabatumye avamo ahubwo abenshi bagiye bava bakurwamo nuko bananiwe abenshi n'abananiwe umubiri ukanga abandi nabo ni ba bandi bagiye bagera kuri arrivé ibihe byabe bagomba gukoresha babirengeje hanyuma kuko mu mategeko y'igare ubundi hari buri etape ibifite ibihe byatejeje ngo ati nibura uwanyuma yakagombye kuba yageze ku murongo isaha ni iminota iyi ni amasegonda ya naya iyo birengeje rero akenshi uhita uba disqualified n'uvuga ngo ita ukurwa mwirushanwa muri rusange rero ngira ngo muri abo ngabo 15 bavuyemo umubare munini n'abavuyemo kubera umubiri wananiwe abandi nabo bavamo kubera ikibazo cy'uko edi ngira ngo arubona ko abenshi umubare n'abagi bavamo kubera umubiri wananiwe n'uburwayi abandi bakurwamo nuko bageraga ku murongo barengeje ibihe byagenwe muri rusange hanyuma rero umuntu akaba yakongera kwibutsa imihanda kano gace baza kuba banyuramo nubwo ari agace navuga ko gafite ibirometero bikeya aribyo bigera ku 31 ni agace bahagurukiye ku muhanda wa Murindi banyura 15, 12 bazamuke Nyandungu hanyuma bace guca Mitsingi hanyuma bakomeze mu Giporoso Prince House Sonatube Rwandexi bace Gikondo CGM Rwamara kuri 40 hanyuma bace hano Nyamirambo bace hano Tapiruje hano turi hanyuma baze guhita bakata bamanuka Kimisagara bazamuke kuri ka gasozi akenshi kagoranye ko kwa Mutwe batambika na Tracom Sky Hotel hanyuma bamanuke kumwima kuri koreje kuri Apakope abo bace bamanuka kuri station Merez ku Kinamba bace batambika bafata muhanda wa Puaruru Kanogo bamwe bongere bace mu rugunga kuri RDK Rwamara bazamuke kuri 40 hanyuma bacano kuri Tapiruje no vuga ngo hano kuri Tapiruje baraza kuwaca inshuro imwe ebyiri ya gatatu noneho baze kuza basoza bivuze ko rero ka gasozi ko kwa Mutwe baza kugazamuka inshuro zigera kuri eshatu ndetse kuri 40 naho baze kuzamuka inshuro zigera kuri ebyiri muri rusange ngira ngo rero eti nuko nkuko muri rusange aka gace nubwo ari kagufi yagateye ariko kakaza kuba gafitemo imisozi navuga ko igoranye cyane kugira ngo iyo tujye kureba kano gace muri rusange eti uburyo gateyemo nuko gafite imisozi itanga amanota ngira ngo igera kuri ibiri nuvuga ngo uno musozi wa Nibitamir za Kigali ni karako kwa Mutwe ndetse naka nkaka k'Inyamirambo muri rusange nuvuga ngo rero utu dusozi nuvuga ngo baraza kubara amanota y'udusozi agera kuri udusozi tugera kuri 7 twose tuza gutanga amanota mu gihe muri kano gace harimo sprint intermediaries zigera kuri ebyiri imwe nuvuga ngo imwe iri mu Kanogo hanyuma indi iri neza binjiye mu mujyi wa Kigali bavuye hari ku Murindi niho sprint ya mbere yari ngira ngo muri rusange niyo shema yino etape ya munane kabiri niyo etape ya nyuma atuzi Rwanda 2019 iri kuri kabiri n'ice kimwe ngayo nguko rero mu gihe tugomeje kumva imiterere ya tumwe mu duce tugize ino etape ya munane nkuko mugenzi wacu yabitugezagaho abasiganwa rero nkuko mubibona batangiye kumanuka aho abambere binjiye muri rompwe ya Sonatube abazi umujyi wa Kigali ngayo ngabo rero binjiye muri rompwe ya Sonatube iyo ni ya kaminuza ya UTB neza aho binjiye muri rompwe ya Sonatube rero gusa nkuko mubibona igikundi kiracyarimo abakinyi benshi cyane
bigaragara yuko aho abakinnyi batangira gutandukana wenda David ni mukanya ubwo baza kuba batangira guterera hariya kuri ka gasozi ka mbere hagati yo mu Kanogo ndetse no kuzamuka hano uzamuka kuri mirongo ine unyuze hano kuri Ecole Française ukanyura kuri za cercle niho wenda difference itangira kugaragara ariko kugeza ubu ngubu murabona ko haracyarimo abakinnyi benshi cyane bagera hafi muri 25-30 aho ngaho aho bose bakirimo gukubana bityo rero umuntu yavuga ko ino etape ikiri mbisi gusa nubwo bakomeje gukubana ikigaragara nuko nubwo bakomeje gukubana ikiriho nuko magingo ya Merawi Kudusa w'ikipe ya Astana Pro Team niwe ukomeje kuyobora ino Tour du Rwanda 2019 ubwo aho arusha umukurikiye akaba ari Taramay Rain wa Direct Energy ikipe yo mu Faransa aho amurusha amasegonda arindwi mugiye ku mwanya wa gatatu dufite Badilati Mateo akaba ari umukinnyi w'ikipe ya Israel Cycling Academy akaba ari uwo mu Busuwisi n'umusuwisi rero mu ikipe ya Israel Academy mugihe umunya Debesai Abraham Yakub akaba ari nawe wegukanye etape y'ejo hagati ya Nyamata ndetse na Kigali uyu rero Debesai Abraham Yakub unambaye umwambaro wa Skol nawe uri muri kino gikundi Debesai Yakub rero akaba ari ku mwanya wa karindwi mu gihe umunyarwanda uza imbere David Munyaneza Didier umuntu yavuga ko ari we uri kugerageza gukurura cyangwa se komeka bano basore bane nibyo ni Munyaneza Didier ukinira Benediction Excel Energy niwe musore w'umunyarwanda ukomeje kuza imbere kuko ngirango na etape menshi niwe wagiye wambika wa mwambaro w'umunyarwanda ukomeje kugenda ahiga bandi ariko ku munsi wejo ntabwo byaje gukunda kuko ngirango kuri etape ya kane yasagano yagabanyije ibihe ariko kuri etape ya gatano nabwo akomeza ku maintaininga bya bihe amakuru etape ya gatatu ashyiramo iminota itanu hagati ye na Merawi Kudusa ariko ku munsi wejo rero ntabwo byaje kuba byiza kubera ko nono ya minota itanu yaje kuzamuka iva kuri itanu igera kuri itandatu ndetse n'amasegonda agera kuri 47 muri rusange urumva ko rero iminota itandatu n'amasegonda 47 edi bijyanye nuko kano gace gateye cyane ko Merawi Kudusa uyu nguwo wambaye umwambaro w'umuhondo ubundi mu magare bajya bagira gupima uburyo abakinnyi bagira umuvuduko kuvuga ngo Merawi Kudusa iyo ari kunyonga igare kwa kundi bapima umuvuduko Merawi Kudusa iyo anyonze igare ahaterera abapima wate zirenga 500 mu gihe mu banyarwanda dufite barimo gukina ubu ngubu nibura rero Joseph ndetse na Ndayisenga Farensi aribo niyo bagerageza gupima nibura megawati zigera kuri 300 turumva ko ahantu agacukuru gateye kuba karimo imisozi igera kuri 7 hanyuma Merawi Kudusa akaba tuzi ko ari umusore uzamuka nubwo afite amajone nabwo abagomba gukina anacungana n'ibyo bihe ariko nicyerekana ko umunyarwanda urushwa iminota 6 n'amasegonda 47 edi byagorana ko ayo masegonda yaza kuyakuramo hanyuma rero edi nubwo bari kureba isiganwa basiganwa banyonga ariko andi makuru umuntu yababwira nuko kugeza ubu ngubu bya bindi bitafa intermediate sprint ruvuga ngo hari abantu babagenewe bakavuga ati hano umuntu usa gusiga abandi cyangwa usa kuhagera ari uwa mbere araza guhabwa amanota nuvuga ngo rero first intermediate sprint kugeza ubu ngubu ikaba yatwawe n'uwitwa Timothy Lag agakurikirwa na Rohan Diplo hanyuma uwitwa Molonai Hertin aza ku mwanya wa gatatu nyirango rero nuko koko amwe mu makuru kugeza ubu ngubu muri aka gace ateye kugeza ubu ngubu edi kuko intermediary ya mbere imaze kwegukanwa n'ubwo ngo hasigayemo sprint imwe ya mbere umva ko Rohan Diploy ni nawe ukomeje kwambara umwambaro w'abanyukira igare kurusha abandi Timothy Lag rero nkuko bivuze David ni izina rizwi cyane hano mu Rwanda muri Tour du Rwanda kuko Timothy Lag ni wa munyamerika kuri ubu ngubu ukinira ikipe yo muri Angola ariko yamenyekanye cyane nk'uwari muri ya kipe iri mu Rwanda ubu ngubu y'abakinnyi mu by'ukuri banaharanira kurwanya diabete uyu Timothy Lag rero akaba yaranegukanye ama etape abiri kuva Tour du Rwanda yabaho ni ukuvuga ko
iro Tour du Rwanda arayizi cyane ni Tour du Rwanda azi neza icyo isobanuye kuri we mu gihe rero bakomeje kunyonga igare aho abasiganwa bageze hano neza neza Rwampara urabona ko batagiye gukata kuri wa muhanda wa Rwampara ukomeza werekeza kuri za cercle ndetse n'umuhanda utunguka uturuka za Gikondo bityo rero murabona ko abakinnyi bakomeje gukubana ngaba rero bakomeje barimo gukata rya korosi batangiye guterera hano Rwampara aho mukanya gake cyane batangira kuzamuka neza neza kano gasozi ka Rwampara gaterera kazamuka hano kuri 40 mukanya gato turaba tubabona hano kuri Tapis Rouge aho baza gukomeza bazamuka kuri rwa rukuta rwa Kigali ariko aho hose ntabwo barahagera ubu ngubu David akakanya sinzi niba umuntu yasobanukirwa neza igihe mutukuri iki gikundi kiza gutandukana kuko urabona ko n'umukameraman ndetse na moto ye ubwo yananiwe no kubadepasa kubera ko hari ikivunge cyangwa se igikundi kiri imbere cyangwa se abakinnyi hafi ya bose bari kumwe bari imbere David sinzi niba gutandukana biza koroha ese bose ntibaba bakaniye cyane kuvuga ngo nanjye reka nsozi rushanwa nanditse izina mu mujyi wa Kigali bongera ngo Eddie ikintu umuntu yabanza kubabwira nuko ubu ngubu ubundi etape umuntu wekanye etape kugeza ubu ngubu ari guhabwa amadolari 1,400 ubundi imbere turu di Rwanda umuntu wekanaga etape yahabwaga amadolari ajya kuri 400 ariko ubu ngubu wekanye etape ari guhabwa amadolari 1,400 urumva ko n'abakinnyi hafi ya bose bavuga bati nibura reka twishakunze kwekana etape kugira ngo nayo amadolari 1,400 abe yaza muri equipe kuko mu magare aho bitandukanira nuko umukinnyi iyo yekanye ibihembo burya nabwo abitwara ku mufuka yo kugiti oya kuvuga ngo ibihembo bibari bya equipe kuko burya muri equipe edi abakinnyi bari batanu ariko bose bafite task zitandukanye abarimo ushinzwe kujya kumva inama z'umutoza kuko nabwo imodoka ijyana n'abakinnyi buri munota akaba undi ushinzwe kujya gushaka kuzana imiti byo kurya za glucose imineke amazi azana abakinnyi none akabamo ushinzwe guproteja umukinnyi wabo barimo barakina kuko burya iyo bagiye gukina umutoza baba baratese bakavuga ati niba n'urugero niba ari muri timu Rwanda Mugisha Moyize timu Rwanda uno mwaka niwe tuzakinira kugira ngo turebe ko yazitwara neza akabamo n'abashinzwe guproteja ngira ngo rero uwo nguwo ni wa munyakameroni umwe rukumbi gusa usigayemo muri risiganwa bya 2019 hanyuma icyo nakubwiraga ngo ukore imbashije ino etape urebye aho bavuye kugera aho bageze hano mu rugunga nago byari bukunde ko ikikundi gishobora kuza gutandukana kuko ni umuhanda ubona urimo igitambika cyinshi ndetse n'ahantu hamanuka kandi ahantu hatambika ndetse n'ahantu hamanuka burya biragorana ko ashobora kuba habonekamo ama breakaway ku buryo barashobora kuba basiga abandi ruvuga ngo itandukaniro baraza gutandukana ari uko batanye dore kano gasozi bagezeho ko kuri kazamuka kajya kuri 40 akangaka niko bamwe batangira gucikiraho abandi ahandi hantu waza gutanga itandukaniro ndetse bikaza no gutuma abasiganwa baza gutandukana ni ka gasozi ko kwa mutwe karani ko kaza gutuma none tubona ibikundi bigenda bitandukana kuko kara gasozi ko nabwo bashaka kuza mu kari mu gikundi bamwe barananirwa abandi bagakurura abandi bakagira gutsena uvuga ngo abandi bakagwa kara gasozi ko kwa mutwe kariya niko kaza gutuma abasiganwa baza kugenda batandukana muri rusange ngabo rero abasiganwa bakabataye kuzamuka kano gasozi ko kuri 40 akana kubga ko kaza gutuma harimo bamwe baza kuvamo bagasigara inyuma abandi bakaza kuzamuka bakaje imbere dushimira rero hagati aho ngaho bagenzi bacu bari kutugezaho ano mashusho ameza cyane ubwo ndashaka kuvuga Muhire Eric ndetse na Ndayisaba Jean Kadeza bakomeje komeka nkuko mubibona na Shazible ya RBA turi kubagezaho amashusho yacu live hano kuri Televiziyo Rwanda ndetse no kuri kurubuga rwacu rwa internet akaba ari www.rba.co.r W ngabo rero abasiganwa uwo ni wa mukinnyi wa Kimisagara azaba mu nyama mu Kameruni tugizeho David umuntu yavuga ko mu byukuri etape bitewe na twa dusozi bitewe n'ahantu haterera hari muri Kigali umuntu avuze ko abanya Ethiopia bafite amahirwe yo kwegukana ino etape ntabwo yababeshye
nibyo kuko ngira ngo eti bamwe mu bantu tuzibaza muka kurusha abandi nabanya Eritrea kuko ino equipe ya Eritrea uvuze ino equipe kugeza ubu ngubu ikomeje kuyobora izindi equipe ko niyo equipe ikomeje kuza imbere nyuma yuko uduce tugera kuri tune cha dutanu twa mbere equipe ya Astana yasaga no yayoboye Eritrea rero kugace ka gatanu yaje kuba kubita inshuro itse ibambara uwo mwambaro ino Eritrea tuma turavuga ni equipe tuziko ikunda kuba yitwara neza izamuka cyangwa se ahantu hari udusozi Eritrea bakunda kwitwara neza muri rusange ndumvaga rero kano gace n'ubundi niteze ko imisozi abanya Eritrea bashobuza gukora akazi muri rusange wongo rero mumaze kubona akaba ari umusore w'umunyarwanda munyaneza Didier ukomeje nawe kuza mu gikundi cy'abayoboye abandi akaba ari nawe umusore w'umunyarwanda kugeza ubu ngubu ukomeje kwitwara neza kurenza abandi ngabo rero abasiganwa bakaba bageze kuri merezi bazamuka bazano inyamirambo kuri tapiluje ubona ko n'ubu ngubu nabwo barabasha gutandukana ku buryo ashobora kubazamo itandukaniro cyangwa se ashobora kugaragara abantu basiga abantu itandukaniro turaza kuribona nibura bamaze gusoza umusozi wo kwa mutwe inshuro ya mbere niho batangiye gutambika bajya za sky nibwo tuza kubona none abantu basa naho bagiye bacikamo ibice ngaya nguko rero akaba ari Tour du Rwanda 2019 mukomeje kurikira kuri televiziyo Rwanda akaba ari etape ya munani mu mujyi wa Kigali ubwo umuntu yavuga ngo ni Kigali kuko abasiganwa bari gusiganwa ku birometero 61 hano mu mujyi wa Kigali aho bageze abambere rero bageze kuri za dodane zo kuri Saint André abazi umujyi wa Kigali baninjira ari nako bagera hano kuri RP ngabo rero bakomeje gusatira hano tapi rouge neza hafi ya stade ya Kigali hazwi cyane nko kuri stade regionale rero ngabo rero abanyamagare barimo igikundi aho urabona ko peloton iracyari kumwe eti bagiye kugera hano kuri tapi rouge inshuro ya mbere ubona ko igikundi kikiri kumwe nibera kubwiye ngo hano n'ubundi inshuro ya mbere baraca igikundi kikiri kumwe baraza no kumanuka igikundi kikiri kumwe muri rusange ngabo rero uyu musore uri imbere ashobora kuba ari Avira wa musore wekanye agace kirango niba nibuka neza wa munya Colombia wegukanye agace ka Karongi ka Rubavu Karongi ngabo rero bakaba bamaze gukata berekeza Kimisagara dore ngabo Merawe Kudusi nawe ari muri peloton ari mu bantu bayoboye peloton nyuma y'abantu batatu banyuze imbere Merawe Kudusi ari muri cyaci nibera kubinaga ko uno musi urabona ko Merawe Kudusi arabizi neza ko agasozi ko kwa mutwe ari kamwe mu bintu aza kugora agomba kuhagera mbere niyo mafu anawe ya Messi ameke nka shuwa ko ino peloton bagomba kujyanirana kugira ngo nibatangira umusozi wo kwa mutwe aze kuba ari kumwe na bagenzi be bigaragara ko kandi hakiri abandi bakinyi nabo batangiye nko gusigara bityo rero bigaragara yuko mu byukuri ikinyuranyo nkuko bivugaga David gitangiye kugaragara kuko batangiye za Kanombe iyo ngiyo baza banyura ku murindi abakinnyi hafi ya bose bakigendera ku mujyo umwe ariko urabona ko kano gasozi ko kuri 40 uturuka za Rwampara gatangiye gukora difference kuko ntabwo abakinnyi bari batatanye nkuko batatanye ubu ngubu bityo rero urabona ko baba grandpère baba abantu bazi kwitwara neza ahaterera aribo nanone mu byukuri batangiye gukora icyo kinyuranyo harimo muri abo bakinnyi rero umukinnyi w'umunyarwanda akaba ari Munyaneza Didier by'umwihariko umaze guhabwa ibihembo hafi ya 2 niba atari 3 bijyanye no kwitwara neza cyane cyane ahantu haterera David ese koko iyi etape yaba iza kuba decide kuko na etape y'ejo nubwo yatwawe na Yakub mu byukuri na wa shidikanya kuvuga ko ejo mu byukuri Munyaneza Didier yamuhaye akazi katoroshye kuko yakomeje gukubana nawe
kugeza ku minota ya nyuma kugeza neza neza kuri ka gasozi kahariya kuri Okapi kuri amabuye kuri wa muhanda w'amabuye Munyaneza Didier mu byukuri yakomeje kwitwara neza amwomeka ariko mu byukuri ni ikintu kitashobokaga haje kuzamo bwa bunararibonye haje kuzamo ya experience yakoze difference kuza mu byukuri wavuga ko Munyaneza Didier hari ubutumwa ari gutanga usibye uno mwaka ndetse wenda na Tour du Rwanda iri imbere nandi marushanwa mpuzamahanga umuntu yavuga ko nubwo tutari kwitwara neza muri rusange ariko hari difference iri kubaho agataho rero murabona ko abasiganwa batangiye gukata rwa rukuta rwawe bongera ngo nibyo Edi rero gabo bakaba batangiye kumanuka neza berekezara kwa mutwe ano nakubwiye ko haza gukora itsandukanira rwo tuza kubona iraperoto yagiye egenana cyane inuka dore ngabo rero bakaba batangiye kano gasozi ngabo rero bari kugenda bazamuka hanyuma rero kwino etape kubera ko umunyarwanda Mugisha Moise wa timu Rwanda ariwe ukomeje kuyobora abandi mu bazamuka neza kurusha abandi n'ubundi ndamwiteze ko uno munsi ariwe umunyarwanda ushobora kuza kugaragaza kugenda ahangana kugira ngo arebe ko uno mwambaro w'abazamuka ko dore no muri peloton iri imbere uno musore Mugisha Moise nawe akomeje kubomeka kugira ngo arebe ko amanota kugeza ubu ngubu amaze kugira mu bazamuka neza kurusha abandi kugira ngo amaze kugira amanota yose 59 muri rusange arebe ko ayo manota yagumishamo aba ari kuri Munyaneza Didier ikintu cyo kwishimira nuko yaba uno Mugisha Moise ukomeje kwambara umwambaro w'abazamuka kurusha abandi yaba Munyaneza Didier ukomeje kuba umunyarwanda uri imbere bose n'abasore bakiri mu ikipe yabatanyije imyaka 23 ndetse n'aba ekipe nyirango ni n'abasore bitabiriye byarushanwa rya Tour d'Ivoire Espoir cyuno mwaka riheruka uno musore Mugisha Moise we akaba yaranegukanyemo na etape imwe yari na etape ya nyuma ya gatanu muri rusange hano rero bagaba bakomeje kuzamuka kwa mutwe twe twahaze nko kwa mutwe ariko hano mu mvugo y'amagare bahita urukuta rwa Kigali cyangwa se the wall of Kigali le mur de Kigali abambere rero harimo abanya Eritrea nkuko twabivugaga akaba aribo bamaze kwikura hariya bambere harimo na Merawi Kudus uri hafi cyane Merawi Kudus mu byukuri urimo urakina ikintu gikomeye cyane kuri no etape ya Kigali kuko amanota amasegonda ataka ku munsi w'ejo amasegonda icumi ni menshi cyane arabizi neza ko mugenzi we Taramae Reins umuri inyuma ku mwanya akaba ari ku mwanya wa kabiri nawe ino etape ya Kigali ayitegereje cyangwa se ategereje gukoraho difference reka rero dukomeze kubihanga amaso mu gihe mu by'ukuri kano gasozi ko kwa mutwe katorohera habe namba abanyonzi cyane cyane abakinnyi mu by'ukuri amenyereye ahantu hatambika hano hantu hakunze kubagora ari nako abanyonga igare rero bakomeje kuzamuka hano ahazwi nko kuri Maison Trésor hano bari mu kuri za Onatracom hano mu Biryogo berekeza iyo ngiyo nyine za Onatracom bigaragara ko mu byukuri ubwitabire hano Nyamirambo by'umwihariko hano mu Biryogo David abantu bitabiriye rushanwa nibyo rero abasiganwa murabona bakaba bageze kuri Onatracom umusigiti bakaba baje guhita bakata wa muhanda utambika ujya ku murenge wa Gitega hanyuma bakomeze batambike Sky bamanuke kwa Gasasira bamanuke mu gakinjiro hanyuma bamanuke bakomeze no kuri Surufo batambike ama bahite bakatira kuri Apakope bamanuke bahite bajya ku Kinamba batambike umuhanda wa Puaruru mu Kanogo bahite bagaruka mu Rugunga kuri RJK batambike kuri 40 bazamuke bongere bagaruke ino nzira aho baza kugira aho baza kuhazenguruka inshuro zigera kuri eshatu muri rusange ubona ko rero Edi nono nyuma kano gasozi nyuma kubera kano urabona ko peroto isa nawe yamaze gushwanyuka turi kubona uduce tugiye dutandukanye nono twatangiye kugenda dushyiranamo intera hatangiye kubaho niba ari twabyita ni breakaway abakinnyi batangiye gutandukana n'abandi hari igice cy'abakinnyi hafi 12 tumaze kureba mu kanya bamaze gutandukana n'abandi mu gihe imbere yabo naho hari ikindi gikundi akiganjemo abakinnyi b'abanyarwanda ndetse n'abanya Eritrea by'umwihariko b'abakinnyi bamenyereye ahantu haterera nibo bamaze kuyobora abandi muri kano gace tubibutsa ko kano gace ari ibirometero 61 mu mujyi wa Kigali bahagurutse rero hariya
mu murenge wa Kanombe mu kare ka Kicukiro ariho bahagurukiye batangira banyura ku murindi bagatambika bakanyura mu giporoso bakomeza rero kuza banyura Gikondo banyura za Rwampara barazamuka banyura hano kuri stade regionale cyangwa se kuri stade ya Kigali barakomeza ramanuka Kimisagara mu Nyakabanda baterera hariya kwa mutwe rero ubu ngubu rero bakaba bageze hano ahazwi nko mu gakinjiro cyangwa se mu gakiriro aho batangiye gukata rya korosi ryo kwa Richard Kant barimo gukata kuri rya korosi ryo kwa Richard Kant ndetse n'ahahoze ari kuri gereza ya Kigali ari nako bakomeza bamanuka uriya muhanda werekeza kuri Apakope ngabo rero nkuko mbibona ahahoze gereza ya Kigali ni igikundi nacyo kirimo abakinnyi nkuko mbibona abanyaritireya abanyarwanda barimo harimo ndetse n'abakinnyi muri Algeria ndabona ndetse n'abakinnyi ba Direct Energy nabo bari muri kino cyari bakaba bamanutse bajya kuri Apakope ngaho rero aho ngaho ni wa muhanda musha umanuka ujya kuri Apakope bakaba bahita bambuka hariya aho zetwa kuri Yamahaba katamanuka Kinamba bondi batambika mukanoko baza murugunga babonye baza mukano kuri 40 ibintu baza gukora inshuro zigera kuri 3 muri rusange eti urakoze rero David mu gihe rero abakinnyi bageze kuri Yamaha bamanuka batambika epfo ku Kinamba reka tube dufasha karuhuko gato turagaruka rero mu kanya gato cyane dukomeza na Tour du Rwanda 2019 by'umwihariko etape ya munani iri kubera I Kigali ku birometero 61 reka rero dufate akaruhuko gato turaje tugaruke na etape yacu ya munani Mwitomborera bya bikoresho bya Clear bikorerwa iwacu kandi byanyuze bose. Hari na shashagirana ya tombori ibegereje amahirwe gutsindira byinshi birimo amagare, amamoto na ya modoka nshya. Clear umutera nkunga wa Tour du Rwanda 2019. Muyanji Amasezerano Community Banking Ikigo cy'imari cyiyemeje kuzamura ba rwiyemezamirimo kibaha inguzanyo kugira ngo imishinga yabo ishinge imizi Tambuka rero ufata inguzanyo sanitation iyo kubaka ubwiherero bwa kijyambere financial leasing ikodesha gurisha iyi ni inguzanyo y'ibikoresho wishyura byarangira ukabyegukana hari na curuza ihabwa ba rwiyemezamirimo b'abacuruzi bakeneye kwagura ubucuruzi bwabo ezukame ihabwa abahinzi n'aborozi hakaba na kazi yagenewe wabibumbiye mu matsinda y'ubuhinzi n'ubwo uruzi ndetse nayo ubucuruzi wicikanwa na Kingdom Choir inguzanyo iteze imbere makorali na Ganza Kingdom ihabwa amatorero n'imiryango ya Gikristo ibikorwa byawe biha icyerekezo kizima ukorana n'amasezerano Community Banking Ikicaro gikuru ni ku Kicukiro Sonatube ariko wakwegera n'amashami yayo hari mu mujyi wa Kigali mu nyubako yo kwandamaji Nyabugogo kwa Mutangana mu mujyi wa Nyamata Irusizi ndetse ni Rubavu ku bindi bisobanuro mwahamagara kuri 0788853258 Auka kaminuza y'abadivantiste yo muri Afrika yo hagati izwi nka mudende isoko idakama y'ubumenyi n'uburere ntagereranywa iramenyesha bifuza gukomeza amasomo ya kaminuza ko yakira abanyeshuri bashya bazatangira muri Werurwe 2019 mu cyiciro cya kabiri tubafitisha imirya health science ni nursing and midwifery irya business administration iry'ikoranabuhanga iry'uburezi n'irya theology mu cyiciro cya gatatu hari ishami rya business administration n'iry'uburezi kwiyandikisha ni ku cyicaro cy'ishuri masoro kuri campus ya Gishushu ni ya Ngoma mu karere ka Karongi auka
Kwenye tukagarutse rero hano kuri stade ya Kigali muri gahunda ya Tour du Rwanda 2019 aho kuri uyu munsi akabari etape ya munani etape iri kubera hano mu mujyi wa Kigali aho abasiganwa bari gusiganwa ku kilometero 61 ubu ngubu tuvugana rero bakaba bakomeje kuzenguruka mu mujyi wa Kigali aho bamaze kunyura hano kuri stade ya Kigali ku nshuro ya mbere bakaba bakomeje rero kuzenguruka David ariko nkuko ku mashusho mukanya twabibonaga biracyagora nyuma munsi kuvuga ngo ninde uyoboye etape cyangwa se ninde uri imbere y'abagenzi be kuko nkuko bigaragara ku mashusho hano bageze kuri cercle barimo barazamuka bagiye kongera kuzamuka ku nshuro ya kabiri kano gasozi ka Rwampara hano barimo baratambika kuri cercle ya Kigali rero aho bagiye gutambika ku nshuro ya kabiri ka gasozi nanone David wavuga ko mukanya niko kaje gukora difference kuko abakinnyi nyuma yo gukomeza bomekanye cyane bari mu gikundi batangiye gutatana kuri kariya gasozi umuntu yavuga ko ku nshuro ya kabiri bagiye gutera kano gasozi indi difference igiye kongera kugaragara abo nibyo nibyo ngira ngo eti utuzi nibyo rakubiraga bijyanye nuko ino etape iteye utudusozi yaba kano gasozi ko kuri 40 bazamuka inshuro ebyiri yaba agasozi kari ya kwa mutwe baza kuzamuka inshuro zigera kuri eshatu ako nkaho niho navuga ko haza kugenda nakura itandukana tukaza kubona peloto igenda itandukana hanyuma rero andi makuru twavuga muri aka gace nubwo muri komeje gukurikirana ano mashusho ariko umunyarwanda Areruya Joseph wabura mu metero 37 bibura gusa akaba we yamaze gukora attack nuvuga ngo yamaze gukora attack ava muri peloto hanyuma asiga abandi kugeza ubu ngubu navuga ko rero uno musore Areruya Joseph ni umusore muri no 2019 ari umusore mbere ko itangira twaje tugana tubwira ko nawe ari umwe mu basore bumva bifuza kuzagenda bitwara neza ariko uko etape yagendaga yegera imbere akavuga ko abakinnyi cyangwa se n'amakipe arimo bakina ari amakipe ariko urwego navuga ko ruri ku rwego rwo hejuru kuri uno munsi rero ku munsi w'ejo ngira ngo mbere ko bahaguruka inyamata baza mu mujyi wa Kigali abasore b'abanyarwanda tuba twagiye tugana bavuze ko bo basa nabo bakoze akanama nk'abanyarwanda bavuga ati nibura nubwo we Areruya Joseph ukinira Zerko Marseille Samuel ukaba ukinira Dimension Data ariko twese turi abanyarwanda abantu kwa mukira presidential reka dushobora kuba twakora tugasaraho dushyize hamwe imbaraga nk'uko byari bisanzwe ubundi biba muri turu rwanda ugasanga abakinnyi bose uko ari 15 b'abanyarwanda ndetse n'abantu bagavuye hanze basaga no bahuza imbaraga zabo kugira ngo barebe ko abanyarwanda kwitwara neza kuri uno munsi rero abanyarwanda ubona ko n'ubundi nabwo bakaniye kugira ngo barebe ko nibura ino etape ya nyuma babasha kuba bayekana cyane ko etape umuntu yekanye kugeza ubu ngubu edi ahabwa amadolari 2,400 urumva ko amadolari 1,400 ni miliyoni imwe n'ibihumbi 200 birenga urumva ko n'imwe n'ibihumbi 200 agiye muri ekipe ni ikintu navuga ko gishobora kuba cyafasha abakinnyi kuba bakwitwa neza kugeza ubu ngubu rero ayo niyo makuru duheruka yuko uwitwa Areruya Joseph we tayari yaramaze gukora attack yamaze guca amaze gusa naho akagozi ava muri peloto ayoboye abandi ni ugukomeza tukareba rero nimba Areruya Joseph koko akomeza kuza gukurura mpaka hano kano gace bari kugenda bazengurukamo bamaze gusoza inshuro eshatu zose bateze kuza kukazengurukamo Areruya Joseph rero umwe mu banyarwanda bazi uburyohe bwa Tour du Rwanda kuko usibye kuba yarayijemo kenshi ariko azi neza n'uburyohe bwayo ni umwe mu bakinnyi b'abanyarwanda baheruka kwegukana ino Tour du Rwanda ariko akarusheho Areruya Joseph nyuma yo kwegukana Tour du Rwanda ya 2017 afite umwihariko yuko niwe mukinnyi w'umunyarwanda wanatwaye irushanwa riri kuri runo rwego rwa kabiri n'igice kimwe irushanwa rya La Tropicale Amissa Bongo ariko wavuga ko Areruya Joseph bitamworoheye muri no rushanwa ntabwo yababeshye David gusa Areruya Joseph abone n'abasore dufite n'abandi bakinnyi b'abanyarwanda basa n'abatangiye babiri b'abanyarwanda uvuga ngo ni Areruya Joseph ndetse n'umusore wa Benediction muri rusange bajya gukomeza kuyobora rino siganwa urabona ko bazamutse kano gasozi ko kuri 40 tubona abasore babiri b'abanyarwanda ari bo bari imbere reka tuze turebe nimba ku nshuro ya kabiri bazana kuri tapiruje nibura ashobora kuza kuhagera umunyarwanda ari we uri imbere kuko nuvuga ngo hano gace ugeze hano kuri tapiruje kuko yuvuye hano kuri tapiruje ugenda kimisagara none ni ukugenda umanuka kandi ahantu bamanuka ubundi ni burya nta atake ziyabera iyo uri imbere n'ubundi ukomeza
neza uyoboye muri rusange uvuze ko rero umuntu uza kumanuka hano hano kuri tapiruje akanyura ari imbere akaza kumanuka kimisagara ushobora kuza kumufasha ko kare gasozi ko kwa mutwe agaterera ari wenyine hanyuma kuko iyo karangije nabwo uhitugenda hano bameze nkaho watambika rutse kwaza kugenda wongera ugenda hano amanuka kuko nuko ngira ngo yongera kugera hano azamuka ariko ageze kuri 40 urumva ko rero aramuse ageze ara kwa mutwe atanye kare gasozi ari imbere ari umunyarwanda bisho kuba byamufasha neza cyane kuba yakwitwara neza kuko kurangiza kare gasozi ugenda hano watambika uzakoje gufata gasozi kugira ngo ugira ngo to igufate bisa naho byaba ari ibintu bigoye bayo nguko rero abakinyi bakaba bageze neza neza hano kuri 40 hazwi nko kuri 40 banagera ku ishuri ryo kuntwari hano mu Nyamirambo rero bakaba barenze ahazwi nko kuri brigade no kuri za rafiki bazamuka badusatira hano kuri stade ya Kigali byumwe hariko hano kuri tapis rouge ari naho haza gusorezwa ino etape ya munani ariko nabwo turagera kuri kuri final ndani cyangwa se nabwo turagera kuri arrivé turacyari baracyarimo kuzenguruka mu gihe barimo gusatira hano abazi kuri za BK ndetse na hano kuri za Cosmos bakomeje kuzamuka barongera bakate indi nshuro imwe bamanuke za Nyakabanda bongere baterere hariya kwa mutwe bongere bakate bongere bazamuke nanone akandi gasozi indi nshuro imwe mu byukuri umuntu yavuga ko mu byukuri hari amanota menshi agiye kuwagendera kuri etape kuri akandi gace bagiye kugeramo gusa David abanyarwanda mu byukuri urabona ko Mbappe urabona ko Joseph Areruya urabona ko Mugisha Moise Munyaneza Didier nawe arimo mu byukuri abakinnyi b'abanyarwanda na Ndayisenga Valence wasaga nkaho yanatakaye mu kanya yari yasigaye Valence ariko urabona ko gahundira hari abakinnyi batanu n'abakinnyi batanu b'abanyarwanda ariko umunya Eritrea nawe akaba ari bugufi aho bongera ngo rero Edin uko nguko bimeze hanyuma rero Edin ubwo bakomeje kunyonga igare umuntu yakongera kubibutsa muri rusange uko kugeza ubu ngubu abasore bagiye bahagaze bigiye bitandukanye ni ukuvuga ngo kugeza ubu ngubu umuntu wambaye mayo jone akaba akomeje kuba Melawi Kutusu umusore w'umunyaeritrea ukinira Astana Pro Team yo muri Kazakhstani dore ngabo rero bakaba ngiyo imodoka ya direkteri w'isiganwa ikaba iri imbere bakaba ari kuzamuka hafi bageze ari ku rukiko bajye kugera hano neza twice urabona ko imbere igikundi kiri imbere ari abanyarwanda abasore b'abanyarwanda ndetse n'umunyaritari ariko urabona ko na peloto y'inyuma atarimo ekari nini cyane ko harimo ekari y'amasegonda agera kuri atatu muri rusange ngabo rero bari kunyonga ngabo n'abanyarwanda umuntu ugerwa ariko abasha kuzimbere nguwo ni igikundi rero kirimo Ndayisenga Valence harimo Mugisha Moise murabona ko abakinnyi b'abanyarwanda bane ne bari imbere nuvuga ngo mu basore harimo abasore bari imbere harimo Ndayisenga Valence Mugisha Samuel ndetse hakabamo na Mugisha Moise n'umusore w'umunyaritereya bakaba aribo batambitse hano aribo bari imbere kandi yaba Ndayisenga Valence yaba uwitwa Mugisha Samuel yaba na Moise bose n'abasore tuzi ko baswitwara neza ahantu hazamuka kuvuga ngo niba atagira kare gasozi ko kwa mutwe aribo bari imbere byaze bikunze turaza kubona ko isiganwa zo gukomeza kuyoborwa n'abanyarwanda imbere eti iki rero ni ikintu gitanga icyizere cyane ku bakinnyi b'abanyarwanda dukomeje kureba hano harimo Mugisha Moise wambaye umwambaro wa Cogebank nk'umwe mu bakinnyi babitwara neza ahaterera Mugisha Moise rero mu by'ukuri uri mu bakinnyi bakomeje gutanga icyizere kuri no etape ya munani ese barabasha kuzigama imbaraga zibafasha kongera guterera kuri kariya gasozi ko kwa mutwe kazwi nka Le Mur de Kigali se urukuta rwa Kigali reka tubihanga amaso rero ariko uwavuga ko ino etape itoroshye habe namba kuko imiterere y'imihanda ya kano gace ka munani itera ikibazo cyane ku bakinnyi kuko ifite ahantu hatambika ahantu haterera kandi mu ntera ngufi cyane mu gihe dukomeje kureba
abakinyi bandi bagiye basigara inyuma harimo n'uyu mukinyi wundi ese yaba ari Timothy Rad ugiye wa chipe ya Baisi Zakale yo muri Petrol Rwanda yo muri Angola ura musore tubona inyuma hanyuma edi rero nari gikomeje amabwira bibutsa uko kugeza ubugombe raka no gacene ibembo bigiye bitandukanye merawe kudusi nikomeje kwambara umwambaro w'umuhondo aho mutuce turindwi tumaze gukinwa mbere ya kagace ka munane amaze gukoresha amasaha 22 minota 33 n'amasaha 11 akukirwa na Tramaye Lenny wa Direct Energy akaba amusiga amasaha 7 nyuma Badilat Mateo wa Israel Cycling Academy akaba aza kumwanya wa gatatu asigwa amasaha 18 hanyuma umunyarwanda Uzafi akaba akomeje kwa Munyaneza Didier uza kumwanya wacenda aho asigwa iminota 3 n'amasegonda 47 na kudusi wa mbere hanyuma rero mubazi kuzamuka kurusha abandi kugeza ubu ngubu musore Mugisha Moise wati mu Rwanda nikomeje kuza imbere aho afite amanota 59 akurikirwa na Glonet Adrien arusha amanota ajya ku 8 hanyuma utwa Torres Muno Pablo akaba aza kumwanya wa gatatu hanyuma mu Mary Sprinter cyangwa se aba nyukiri gare kurusha abandi witwa Deploy Lohani wa Pro Touch nikomeje kuza ku mwanya wa mbere afite amanota 28 hanyuma Rak Timothy akaza kumwanya wa kabiri hanyuma rero ngako na gasosi ntware guwo wo n'umusore Mugisha Moise rero ukomeje ari we ukomeje ikuza imbere aho ngaho ari kurabona ko igare umunyaritere akaba abusana amukubise inshuro umunyaritere akaba ese rero Mugisha Moise wari watangiye neza guterera kano gasozi kazwi nka the wall of Kigali cyangwa se urukuta rwa Kigali akaba nta undi ari Mugisha Moise ukurikiwe n'abandi bakinnyi b'abanyarwanda ngayo nguko rero bakomeje kugenda baterera kano gasozi ah nibyo nibyo ngirango rero ako na gasozi ko kwa mutwe bari kuzamuka inshuro yako ya kabiri mu basore tubonye bakazamutse akaba mu bari bari imbere hari harimo uno musore Mugisha Moise nawe ari mu basore babashije kuzamuka kana gasozi bari imbere yabandi bose akaba arimo nuwitwa Ndayisenga Valence nawe akaba ari mu basore bazamutse kana gasozi nabo bakiri imbere muri rusange murabibona rero ngako agasozi kakaba bakomeje kukazamuka dore nguwo rero umunya Eritrea uwo nguwo akaba azamutse ari kumwe n'umusore Mugisha Moise ngabo rero bakaba kuzamuka nguwo umusore Ndayisenga Valence nawe akaba ari hafi aho ngaho Ndayisenga Valence nguwo nawe ari mu basore babashije kuzamuka muri rusange kano gasozi hanyuma rero bakaba bakomeje kuzamuka aka gasozi ngabo rero abasore benshi bagiye batandukanye kuri ka gasozi cyangwa se War do Kigali cyangwa se Emire do Kigali bakaba bakomeje kuzamuka ako gasozi abasore bagiye batandukanye bibutsa ko mu basore babiri bari bari imbere y'abandi hari harimo uno musore umunyaritira ndetse na Mugisha Moise wa timu Rwanda ari wowe bazamutse kano gasozi bari imbere y'abandi muri rusange hanyuma rero ubu ngubu bakaba bari gutambika berekeza za Sky bamanuka hariya bakata kuri Apakope bakaza kumanuka kuri Merezi bamanuka ku Kinamba bakafata umuhanda wa Pualulu bakaca mu Kanogo bagaca muri Ape hanyuma hari kuri RTK mu Rugunga bagatambika kuri 40 bakazamuka ka gasozi bagaruka hano bibutsa ko aka gace kose na gace baza kugenda baze bazenguruka inshuro zigera kuri eshatu ngabo rero abasore bakaba bari hari mu gace ko mu Biryogo begera umusigiti wa Onatracom hari yabatambika no kwa gasasira muri rusange akaba ari ahantu bagomba kuzenguruka inshuro zigera kuri eshatu bibutsa ko etape yo kuri uno munsi ari etape iresha na kilometero 3 ni mwendetse na metero ijana akaba ariyo etape ya nyuma ya Tour du Rwanda ngira ngo rero reka tureke Edi Sabiti aganire n'abafatanya ibikorwa batandukanye bo muri Tour du Rwanda 2019 urakoze rero David nkuko wabivugaga ino Tour du Rwanda 2019 n'uburyohe nkuko bukomeje by'umwihariko kuri no etape ya munani ariko kugira ngo Tour du Rwanda igende neza nuko habaho n'izindi mbaraga harimo n'imbaraga z'abafatanya bikorwa by'umwihariko bamwe mu bafatanya bikorwa babanye na Tour du Rwanda usibye n'umwaka harimo Cogebank Cogebank ikomeje kuba ubukombe mu rwego rwo gushyigikira Tour du Rwanda Antoine
rero by'umwe hariko turi kumwe muri aka kanya akaba ariwe ushinzwe ibikorwa byo kwamamaza muri banke ya Cogebanque akaba rero bwana Antoine yamuremye Antoine rero etape ya munani umuntu yavuga ko umuvuduko Tour du Rwanda iriho ni naho umuvuduko Cogebanque ikomeje kuba iriho hari umuntu aho zansetsa ngo mukomeje kwambara umwambaro w'umuhondo kubijyanye no kwamamaza umuntu twamushimira cyane kuko nibo batugeza hanga kuko tumaze imyaka 20 ntago twaba twayigezeho kubera nibo tukomeze tubashimire ko muri urwo rugendo twajyanye nabo muri tugiye gukomeza kwaguka twagukana nabo muri service dusanzwe tubaha n'izindi tuzongeremo kugira ngo tugereze abanyarwanda se n'abatugana bose mu kwaguka rero kwa Tour du Rwanda yaragutse yavuye ku bice bibiri kuri kabiri n'ibice bibiri uyu mwaka yazamutse kuri kabiri n'igice kimwe umuntu ntabwo yatinya kuvuga ko Cogebanque nayo habayeho kwagukana n'irushanwa uko kwaguka kwanyu wakongera ukatwibutsa mwagutse gute mu buhe buryo urakoze cyane ubu ngubu twagutse mu buryo butandukanye kuko dufite amashami kandi tukomeza kugenda tuyongera si icyo gusa ko twongeye n'abagenti cyangwa se zanumwa za Cogebanque ziba zishamikiye kuri rya shami tuba twarafunguye ubu dufite abagenti barenga 400 bakora kandi batanga serivisi za banki nk'uko wajya mu ishami rya Cogebanque abo bagenti rero bagufasha kuba bagufunguriza konti yitwa iteza imbere ni konti tugakata umufuragiro wa buri kwezi kenshi abantu batinyaga kujya mu bigo by'imari kubera yuko wasangaga babakata amafaranga igihumbi cyangwa se bibiri ubu rero Cogebanque yabibonyemo iravuga uti reka dushyireho abagenti izo ntumwa za Cogebanque zibashe gufunguriza abantu iyo konti kandi guhesha byinshi nk'uko wajya muri agence cyangwa ishami rya Cogebanque ukaba wayifunguza iyo konti ushobora kuyisabira inguzanyo iyo konti ushobora kuyisabiraho agatabo ka sheke iyo konti ushobora kuyiboneraho na za karita za Mastercard ziguhesha uburenganzira kuba wahaha ahantu harenga 36 million ku isi ni ukuvuga ni kuri internet online cyangwa se ama POS mu maguru atandukanye cyangwa bamwe batanze kwita supermarket cyangwa se wishyura kwa muganga se ahandi hose baba bafite ka kamashini kakwemerera uburenganzira na ubwo rero twavuga ko ibi biza gukuraho ya mvugo ivuga ko Cogebanque ngo ni banke y'abanyamafaranga y'abantu bafite amafaranga menshi ubwo natwe twese twazamo ni cyane karebe kuko Cogebanque ifunguriye abanyarwanda n'abaturarwanda imiryango turahari kugira ngo umuntu uwo ari we wese mu cyiciro arimo cyose tumufashe kandi tumuhe serivisi nziza nk'uko bagiye babibona ntago ari banke y'abakire gusa ni banke ya buri cyiciro cy'umunyarwanda se n'umuturarwanda kugira ngo babahe za serivisi nziza kuko ushaka inguzanyo Cogebanque nibaza kiri ku isonga ushaka ibijyanye n'ikoranabuhanga harimo bya internet banking amakarita n'ibindi Cogebanque nabwo turimo ni ukuvuga ngo twegereje abanyarwanda serivisi bihere ku mashami bikurikiraho intumwa za Cogebanque tutibagiwe n'ikoranabuhanga twashyize imbere kugira ngo isi irimo kugenda ubu mudugudu ntabwo dushaka ko hagari ngombwa ngo ugire ishami muri Kenya cyangwa mu kindi gihugu ubu ngubu ushobora kuba ufite ibikoresho cyangwa se buno bufasha twaba twarashyizeho abamakarita cyangwa se mobile banking twa twarashyira abanyarwanda ukabitsa ukabikuza ukishyura ukaryerwa na serivisi za banki kandi uri mu kindi gihugu reka wenda tunasoza Antoine rero nkubaze Tour du Rwanda ari nayo mu byukuri icyo gikorwa gitumye twese turi hano twese tuza gufatanya kugira ngo dutere inkunga kino gikorwa kugira ngo kimenyekane abanyarwanda bakirebe n'abandi bantu bamenyekanisha ibikorwa byabo wowe ino Tour du Rwanda turimo turasoza ubu ngubu Antoine wavuga ko itandukaniro ry'ino Tour du Rwanda n'izindi zabayeho Cogebanque yabayemo ni iyihe niki iri gusigira abanyarwanda ariko by'umwihariko mwebwe nka Cogebanque mpereye ku mukino ubwawo nyine ubona ko hajemo amakipe ahatana cyane tumenyere kubona amakipe yo muri Afurika cyangwa se n'ay'i Burayi ari ku rwego rw'icyo cyiciro cya kabiri n'ibice bibiri ubu twabonye amakipe yaturutse mu bihugu muri Amerika y'Amajyepfo twabonye ibihugu by'i Burayi byaje bifite imbaraga byerekana ko iki cyiciro twagezemo giteye cyagutse kurusha icyo twari turimo n'abanyarwanda rero aho twagiye tujya babonaga ko bashaka kwaguka mu mikoranire yabo begera ikigo cyacu cya Cogebanque kugira ngo tubahe serivisi nziza za ntanyamakemwa ubu rero twabonye abakiriya benshi cyane cyane nk'inyamata aho wabonaga ko abanyarwanda bari banyotewe kubona
dufite ishami rya Cogebank kwa dufite yo intumwa za Cogebank ariko byabaye gahebuzo kwa dufite ishami kandi ritangiye gukora ziga service abanyarwanda se cyangwa abantu batuye mu karere gaceka iburasirazuba wenda nkusezera umuntu yakwizera ko edition itaha Cogebank turi kumwe nayo Cogebank ni pata na magare kuko ntago twarita igare urabona ko umunyarwanda amaze kwiyumva ku igare kandi kiza kigare ntago bisaba ngo umuntu abirebere kuri televiziyo gusa rigera no kuri wa muturage wo hasi na mu agent cyangwa ntumwe yacu akababona rya gare akabona akakorana n'ikigo gikomeye nugana Cogebank akabona akakorana n'ikigo gikomeye kandi kiba service nziza mu bijyanye n'imari Cogebank rero uwo akaba yari bwana Antoine Iyamuremye ushinzwe kwamamaza ibikorwa bya Cogebank akabari umwe mu baterankunga bakomeye ba Tour du Rwanda usibye ino ya 2019 Cogebank ni numwe mu bafatanya bikorwa mu gikuri bafashe iya mbere kuva Tour du Rwanda yatangira kuba irushanwa mpuza amahanga Cogebank rero twari turi kumwe mu kanya gato turabadukomeza nabandi bafatanya bikorwa batandukanye dushimira rero Cogebank ku ruhare ikomeje kugera mwiterambere ry'amagare mu Rwanda aho ngaho rero nkuko mubireba tukaba dukomeje etape yacu ya munani ya Tour du Rwanda 2019 aho abasiganwa bari gusiganwa mu mugi wa Kigali kuri kubirometero 61 uwo ngo rero nkuko mubibona no mukinyi wamaze gutandukana nabandi akaba atangiye guzamuka hano ku muhanda werekeza kuri Cercle Sportif ndetse unerekeza kuri za Ecole Française unyuze hano kuri za station za RP hano mu Kanogo nguwo rero ukomeje gutandukana nabandi David mukanya narimo mvuga itandukaniro riza kubaho kuri kano gasozi kuko urabona ko bari kwitegura gutangira guterera kuri kano gasozi ka Rwampara uzamuka kuri 40 kuri station ya RP ndabona numu ardoisier ari kugaragaza ibirometero bisigaye David rero mu byukuri umuntu yavuga ko ino etape imisozi cyangwa se ahantu haterera ariho hakomeje gukora difference ugeranyije n'ahandi bamaze kunyura kuko mu byukuri bari kugenda bomekanye ariko bagera ahantu haterera gahunda igatangira guhinduka nibyo ngira ngo etire nibyo nakubwiraga ko ino kano gacikuru karegateye ahanini itandukanye no kugira ngo abakinnyi bagende basiga abandi byare busabe imisozi igitandukanye uwo ngo rero akaba ari umusore Contreras Pinzoni Rodrigo uyu akaba ari umusore ukinira Astana Pro Team ikipe n'ubundi namerawe kudusi akinira akaba ari we kurugeza ubu ngobo wamaze gukurura usiga abandi ngo rero no musore Contreras Pinzoni Rodrigo si wingungira ngo uyu nguyu akaba ari umwe mu basore minoye muri no turugirwa 2019 witwaye neza muri rusange hanyuma rero eti nibyo koko ku kibazo warumbashije nuko iritandukaniro cyangwa se itandukaniro rigomba kuba muri kano gace nuko imisozi yaba kana gasozi ko kuri 40 bagomba kuzamuka inshuro zigera kuri ebyiri ndetse nara kwa mutwe inshuro baze kuzamuka inshuro zigera kuri eshatu niho hantu navuga ko Aza gukora itandukaniro ngo rero umusore Contreras Pinzoni Rodrigo akaba ari ukomeje kwanikira abandi muri rusange ngo rero akaba ari matamika umusozi wa Rwanda waria muri gunga muri rusange ngo rero akaba ari ukomeje kugenda imbere abandi ngo turashimira bagenzi bacu barimo Muhile Eric wasoze na Katipe ndetse na Eugene Masikwazi na Kakadesa akaba aribo basore bakomeje kugenda batwereka uko igare rimeze muri rusange icyo rero twababwira ku bijyanye na update cyangwa se amakuru ya nyuma agezeho nuko umukinnyi Debesay amaze kuabandona amaze kuva mu irushanwa David umukinnyi rero Debesay Mexep akaba amaze kuva muri ino Tour du Rwanda 2019 amaze kuabandona nimwe mu nkuru mu byukuri zitugezeho muri kano kanya mu gihe hagati aho ngaho abasiganwa basigaje ibirometero 23 kugira ngo basoze ino etape y'ibirometero 61 iri gukinirwa hano mu mugi wa Kigali ubwo urumva rero ko ni inkuru itari nziza cyane kuri Debesay Mexep kuko
amaze kuabandona cyangwa se gusiga rino rushanwa cyangwa se ino etape ya munani ya Tour du Rwanda 2019 mtaalamu rero kuabandona kwa Debesay mu byukuri ni nguri tari nziza cyane nibyo ngira ngo nibyo edi kuabandona kwa Debesay nicyo kinabwo ari inkuru nziza muri rusange ariko nubwo ngira ngo ino etape urebye muri rusange kuno ino etape imeze ni etape navuga ko igwendetse nubundi yagombaga kugora abenshi bagiye batandukanye kuba yabandonye rero nicerekana ko tuno tuce twose tugera kuri turindwi amaze gukina rero tuce dusana aho twamaze kugenda tumugora muri rusange hanyuma rero abasiganwa bakaba bakomeje kubera basiganwa nguwo akaba umusore akaba mwita Rodrigo Pinzone Contreras akaba umusore wa Asana Pro Team akaba ariwe ukomeje kuyobora abandi bana ko yakuruye niwe uri kugenda wenyine imbere y'abandi nukuza kureba ese uno musore kushuro ya nyuma bazenguruka kano gace cyangwa se hano turi uno musore ashobora kuza gukomeza gukurura mpaka bageze ku murongo wanyuma bibutsa ko kano gace kamunani ari agace karesha ni metero 31 ndetse na metero zigera ku ijara kabane gace kanyuma ka Tour du Rwanda ya 2019 iri kuri ikabiri n'igice kimwe hanyuma rero Tour du Rwanda nibyo irimo iraba ariko hatari abafatanya bikorwa nabwo isiganwa rya basha kugenda neza muri rusange niyo mpamvu rero hano muri studio turi kumwe n'icyayi cy'u Rwanda icyayi cy'u Rwanda gikomeje kugenda kiryohera abantu ndetse ni n'icyayi cyaje kidufasha cyane cyane nkatwe twogeza igare kugenda tukinywa kugira ngo nibura imihogo yacu igende igororoka neza hanyuma rero hano muri studio nkaba ndi kumwe na Nkuru Nziza umwe mu bakozi ba Rwanda TV nkama Nkuru Nziza wiriwe neza mwiriwe neza David nawe uri muri Tour du Rwanda ukurikirana Tour du Rwanda kushoro yayo ya mbere kuri kabine y'ice kimwe nuvuga ngo ni Tour du Rwanda vuye kuri kabine y'ice biri ijya kuri kabine y'ice nuvuga ngo hari urwego yagiye izamura ese mwebwe nkabamwe icyayi ino Tour du Rwanda 2019 n'ubundi ni Tour du Rwanda mwe ari mwiteguye gute Tour du Rwanda uko tubona yagenze n'umwihariko wayo nuko icyayi cy'u Rwanda cyaryoheye abantu bose bitabire Tour du Rwanda ara baza ahantu nkangaho cyangwa naho tuba twatangiriye naho twagiye hose mu ntara ara bari muri komite ya organisation ya Tour du Rwanda abanyamakuru nkamwe abanyarwanda muri rusange nabandi banyamahanga baje muri Tour du Rwanda baryohewe n'icyayi cy'u Rwanda kuko ni icyayi gifite umwihariko wacyo bitewe naho tugihinga kandi iki cyayi nkuko ubibona ni icyayi gikorwa mu buryo umvise uburyo kikiryoshye wowe kiki ni bwa mbere kukongera ngo kuva twatanyana no Tour du Rwanda ahantu hose urabizi ko we twarakundaga mu gitondo mbere yuko duhaguruka muri abanza gufata icyayi ukumva uburyo kimeze neza hanyuma nagira ngo umbwire nibyo Tour du Rwanda mwihari kwayo no mwaka nuko ari kuri kabine cyo kimwe icyayi cy'u Rwanda natwe twadusanzwe tukimenyere ko kibaho nabwo ari bwa mbere kije hanyuma mbwira ni nk'ibiki by'umwihari ko no icyayi cy'u Rwanda kifite kugeza ubu ngo uyu munsi icyayi cy'u Rwanda ni cyayi cyiza nkuko nahoze mbivuga kandi nawe urabizi umaze kukinkumaze kukimenyera ariko kandi turimo turamamaza ibirango by'icyayi cy'u Rwanda dukangurira abanyarwanda inshuti z'u Rwanda n'abagenda mu gihugu cyacu n'umuryango nyarwanda by'umwihariko ko wanywa icyayi cy'u Rwanda kuko icyayi uretse kuba kitumara inyota gifite n'akamaro ku buzima bwacu ikindi wa bufite inshuti ushaka kuyiha kado nziza ukaboyiha icyayi cy'u Rwanda wagisanga rero mu masupermarché atandukanye umuntu ugiye kugura icyayi akagenda abaza icyayi cy'u Rwanda yabonaho ibi birango bya Rwanda ati kikaba avuga ati iki ni icyayi cy'u Rwanda hanyuma nibyo utubwiye ko icyayi cy'u Rwanda kiboneka mu masupermarché ndetse no mu maduka agiye atandukanye ariko nono watubwira ese tujya twumva ko akenshi usanga abantu bagenda bagira amapromosiyo tukavuga ko muri timu muri Rwanda ati cyase mu cyayi cy'u Rwanda uno mwaka muno turi mu Rwanda 2019 n'akantu kumwe ariko mushobora kuba mwarageneye abakiriya banyu icyo twageneye abakiriya bacu nuko tukibaha bakakinywa kandi ntago bakishyura kugira ngo ubwo buryohe tubabwira bwacyo ubwiza bwacyo babwiyumvire noneho batubera abavugizi cyangwa bahamya badufashe kwamamaza icyayi cy'u Rwanda cyongerwa agaciro kacyo icyo nakubwira David iki cyayi cy'u Rwanda tuvuga
iyo kiguzwe ku isoko rya mahanga baragenda bakakivanga n'icyayi cy'ahandi ku buryo utagenda ngo kihasange ariko tukaba dukangura abanyarwanda kunywa icyayi cy'u Rwanda bakakinywa nk'icyayi cy'u Rwanda kitavanze n'icyahandi hanyuma n'amahanga n'isi muri rusange tukayikangura gushakisha icyayi cy'u Rwanda kubera ko icyayi cy'u Rwanda ari icyayi cyiza bikongera agaciro amadevize twinjiza mu gihugu tukava muri miliyoni 88 twinjiza 92 tukagera muri miliyoni 120 twifuza urutiza reka ngushimire rero hanyuma dukomezanye migare yango rero ubwo umunsi muze kandi komeze no gukurikirana nawe turutirwana izere ko uno munsi nawe uza kwishimira uko isiganwa biza kuba risozwa rya 2019 urutiza ibe byiza urakoze cyane sawa sawa hanyuma rero kirango iryo nigare rikomeshe kuza abasore bakaba ngabo rero bakaba ari kuza baganano umusore ako musore bamwita Contreras Pinzoni Rodrigo akaba ariwe ukomeje kuyobora abandi muri rusange go rero Rodrigo Contreras Pinzoni eti rero kirango urabona ko uno musore Rodrigo ariwe ukomeje gukurura ndetse ako bakomeje kuyobora ino siganwa muri rusange Rodrigo rero akaba ariwe ukomeje kuyobora irushanwa muri rusange ngabo rero abakinnyi bakomeje gusatira hano akaba habayeho ariko impanuka ndetse ko ari umukinnyi usa nkaho wagize ikibazo kigare wenda mukanya turaza tumenye ikibazo ni ikihe ariko nkuko mubibona bakaba abakinnyi basatira kugera hano kuri tapi ruje inyamirambo murababona amashusho meza cyane aho ikipe umwe mu bakinnyi ashaka guhindurirwa igare reka turebe nguwo rero Areruya Joseph w'ikipe ya Delco Marseille Areruya Joseph rero David ubutumwa yaguhaye yakubwira ko mu byukuri agomba gukora akantu asa nkaho Areruya mu byukuri hari message mu byukuri yaba Areruya yaba Didier ndetse yaba na Valence mu byukuri umujyi wa Kigali basa nkaho bawufitiye ubundi butumwa uyu munsi bo nibyo ngira ngo nibyo nakubwiye ko no ku munsi w'ejo abanyarwanda mbere ko bahaguruka bava inyamata baza mujyi wa Kigali nabwo bari bakoze akantu nakwita ko nk'akanama kugira ngo bahurize imbaraga zabo hamwe hanyuma babashe kwitwara neza cyo kuba bakwekwana etape kuri uno munsi n'ubundi imigamba bari bafite ku munsi w'ejo n'ubundi bakaba arizo bakomezanyije ariyo mpamvu ubona ko n'aka gace navuga ko kanyuma bazenguruka hano kuri tapi ruje witwa Areruya Joseph umunyarwanda wegukanye turu ry'u Rwanda 2017 kuri ngubu akaba akinira Delco Marseille mu kigo cy'Ubufaransa akaba ariwe umaze kunyura hano ayoboye abandi ni nyuma y'uko umusore Contreras Pinzoni asa nawe yakoze impanuka neza ari hafi kugera hano kandi ariwe wari wakomeje kugenda akurura ibigerekane ko rero Areruya Joseph uno musore naramuka amanutse hariya yayoboye abandi cyane ko tuzi ko ananiyukira igare ashobora kuza kuba yagira amahirwe yo kuza kuba yagaragara mu basore ushobora kwitwara neza wenda tukaba tubona etape ya nyuma umunyarwanda ayegukana agato rero tukaba tubona n'amashusho ya hano ku musozi wa Kigali cyangwa se le mur de Kigali aho mu byukuri umukinnyi wa Astana ariwe ukomeje kuzamuka kano gasozi wenyine ikipe ya Astana mu byukuri umuntu yavuga ko David by'umwihariko abakinnyi ba Merawi Kuduz ndetse n'abagenzi be ikitwa ahantu haterera ntabwo yababeshye kuko reba mu byukuri intera iri hagati ye ndetse n'abandi bakinnyi basigaye ari hafi kurangiza kano gasozi ko kwa mutwe muhanda w'amabuye ni wenyine ni umusore Contreras Pinzoni Rodrigo numukurikiye mu byukuri nta nubwo aratunguka hano kubazi umuhanda utambika mu gitega mu byukuri
difference tangiye kuba nini cyane kuko ndibaza namara kugera ahatambika arahita yongeramo iyo ntera bityo rero mu gukuri ikipe ya Astana nta washidikaje kuvuga ko ikipe ya Astana ikomeje kugaragaza ko niyo ikipe yirushanwa kuko ibintu nk'ibi ngibi barimo gukora na mateka barimo kwandika mu gihe tubona andi mashusho anagaragaza umukinnyi wagize ikibazo nguwo rero uyu musore w'ikipe ya Astana akomeje kuyobora bagenzi be ari nako asoza kano gasozi ko kwa mutwe aterera aho agiye guhita akata yerekeza hakurya akatira hano ahazwi nko kuri fantastique nguwo rero umukinnyi wa Astana woni Contreras rero pro team akaba komeje kuyobora kugeza ubu ngubu akaba asiga amasegonda 50 abamukurikiye muri rusange hanyuma rero indi information umuntu yababwira nuko uwiswa Mugisha Samuel ariwe waje kwakana amanota y'umusozi wa gatatu mugiye Manizabayo yaje ku mwanya wa kabiri hanyuma Ndayisenga Valens akaba yaje ku mwanya wa gatatu hanyuma Moise Mugisha aza ku mwanya wa kane byerekana ko umusore Mugisha Moise uyu nguyu akomeje kugenda yitwara neza mu basore bazamuka neza kurusha abandi muri rusange ko nk'umusozi wa kabiri ho uwiswa Jacob Debesen waje kwakana na Mugisha Samuel aza ku mwanya wa kabiri mera kutusi aza ku mwanya wa gatatu umva ko witwa Mugisha Moise bigaragaza ko nubwo atatwara etape ariko nibura akomeza kugenda ayoboye muba mfite amanota menshi ku musozi wa gatatu ngayo nguko rero mu gihe turi kuri abandi bakinnyi harimo na Merawi Kuduse uyu munya Eritrea wa Astana Pro Team akaba nawe asoje kano gasozi ko kwa mutwe aho ari kumwe n'abandi bakinnyi b'abanyarwanda rero bigaraga harimo n'abakinnyi ba direct energie hagata rero mu gihe turi kureba abasore bazamuka kuri kano gasozi ko kwa mutwe dukomeje nanone kwakira hano ku meza yacu ya Arabie abafatanya abikorwa bacu batandukanye reka twakire ubu ngubu umufatanya bikorwa wacu wundi mukuru ni Skol rero ikaba ihagarariwe hano na Emilien Benurugo Emilien rero mu byukuri nahoze mvuga mukanya ko uri mu bantu ijwi ryawe isura yawe mu byukuri abanyarwanda bakomeje kwishimira ndetse no kubana nayo muri no minsi 8 ya Tour du Rwanda 2019 Emilien rero etape ya nyuma izuba ryinshi icyaka cyinshi birumvikana Skol yo ihagaze gute muri aka kanya muri no etape ya 8 mu mujyi wa Kigali urakoze Skol ihagaze neza muri uyu mwanya cyangwa wambwa n'uko bivuze uyu munsi izuba ryacanye cyane ariyo mpamvu twatangiye no gucuruza ibinyobwa bikonje hakiri kare aho nabantu bariho barabasha gukurikira televiziyo nyarwanda kuko tuba dufite ekran abashaka gukurikira na live kugira ngo be gucikwa na Tour du Rwanda birumvikana rero mwateganyije ibintu byinshi mwakomeje guteganya ibintu byinshi ariko by'umwihariko nakahe karusho akagiye kuranga serivisi zanyu kuri ino etape ya 8 hano ku bantu badukurikiranye wenda bataragera hano kuri arrive niki munavuga ngo arahaguruka mu rugo aze gusanga Skol hano niki Skol ibiki abantu akarusho nakandi na wa mukino w'amagare tumaze iminsi turimo uyu munsi ni turi bukore finale aho tugiye gusoza Tour du Rwanda etape ya 8 nibwo turi buze kumenya nanone umuntu uri bwagukana igare muri aka gace ka Nyamirambo aho abantu bariho deja barahigana magare ahagaze bonaga bajya mu muhanda noneho utsinze akarusha abandi akaba yegukana igare rya sport Skol rero twibutsa abantu ko munambika abakinnyi wa mukinnyi wegukanye agace cyangwa se etape no kuvuga ko mubona bahora bambara umwambaro w'umuhondo ariko uriho n'inyuguti za Skol zanditse mu mutuku akaba ari umwambaro uhabwa umukinnyi watsindiye etape no kuvuga ko buri gihe Skol niyo ihabwa icyo cyubahiro cyo gutanga uwo mwambaro ku kubindi bihembo byose bigenda bitangwa birumvikana ko bifite n'icyo bisobanuye ku buremere mufite mu gutera inkunga ndetse no kwifatanya na Tour du Rwanda rero Emilien reka nkubaze Skol mu by'ukuri muri kugenda mwaguka kimwe na Tour du Rwanda irimo kwaguka umuntu aravuga ati nyuma Tour du Rwanda
score irakomeza ariko irakomezana iki nizihe produit umuntu yavuga ko uyu munsi ari nka flagship cyangwa se arizo ziyoboye service cyangwa se produit zanyu za score produit ziyoboye ya mbere ni score nalt ni yiyoboye ibikorwa byacu byose na muri Tour du Rwanda niyo brand twatwazanye sponsoriza Tour du Rwanda niyo mayo jaune ibinyobwa byanyu yego wabimenye niyo mayo jaune ubundi tukagira na za mayo zindi harimo score select score laga score gatano score panache virunga gold na virunga mist izo ngizo mbega ni ingabo zigereke score malt ejo rero mwatanze ikirori inyuma ya etape ya Nyamata kuza ikigali nyuma ya etape yejo hari kirori mwateguye abantu barishimye uyu munsi turacyari kigali turi mu banyamugi ikindi kintu turi mu banyamugi ariko izuba ni ryinshi umuntu yavuga ese score iraza guherekeza abantu muri iri zuba kugeza aho riza kurengera Iyo munsi score abantu ribuherekeze naba bakinnyi bo bamaze iminsi basiganwa muri Tour du Rwanda ne aba staff bose bamaze iminsi bategura Tour du Rwanda nago ari ibintu byari byoroshye rero uyu munsi ka federation na score twatwafashe umwanya wo kuza gushimira abantu bose kugira ngo tubereke ko ibyo bakoze byose babishimirwa kuko badahari nta cyakorwa gahunda iteyite wenda mu magambo make watubwira gahunda iteyite gahunda yo gushimira abo bafatanye bikorwa Kahunda nuko nyuma akazuba ni kamara kugombya ko guhera saa moya turi buze kujya gukora ikirori aho abantu bose bari bari muri Tour du Rwanda baba batumiwe ubundi tukanywa tukarya tukabyina tukishimira ubuntu igikorwa cya Tour du Rwanda cyagenze Eka rero dushimire Ben Rugo Emilien akaba ashinzwe kwamamaza ibikorwa ndetse n'ibicuruzwa bya Ascol Ben Rugo rero twabanye muri kino gihe cy'iminsi 8 kuri Televiziyo Rwanda tunizera yuko tuzakomeza kubana ntabwo ari Tour du Rwanda gusa ari gufatanya ibikorwa buzakomeza buzakomeza rwose kandi natwe turabashimira uko mwabanye natwe Arakoze rero Emilien Ben Rugo waruhagarariye Ascol muri aka kanya aho yatugezaga kuri gahunda zitandukanye Skol iteganyirije abanyarwanda hagataho rero tukaba dukomeje na Tour du Rwanda yacu ya 2019 aho Contreras Pinzon Rodrigo umukinnyi wa Astana akaba ariwe ukomeje kuyobora ino etape ya Kigali ku birometero 61 nkuko mubona rero ku mashusho Rodrigo Pinzon akaba akomeje kuyobora ari wenyine aho muri aka kanya arimo aratambika mu muhanda wa Kigali ahantu atambitse kuko ikibazo gihari nuko bo bafite umwihariko wo kuba aribo bantu bazi kugenda ahatambika ahanga rero akaba arimo kugenda kuri Poilour abazi kuri Poilour hahandi kuri cya kiraro cya kabiri niho akomeje gusatira uno muhanda wa Poilour bityo rero amasaha akomeje kugenda ajya imbere bigaragara yuko mu by'ukuri ari ikintu kigiye kuba iki ni cya gikundi cya kabiri kirimo Munyaneza Didier mubona harimo ndetse na Mugisha Muhize uri muri ino peloton kandi ikaba irimo Merawi Kudus akaba ariwe mayo jaune cyangwa se akaba ari wambaye yellow jersey akaba ariwe uyobowe mu gihe muri kubona ku mashusho hano abandi bakinnyi basigaye inyuma cyane kuko bo nibwo bakigera na hano kuri stade abanga bashobora kuza kuba no class ukura bizi neza ko mu mategeko yisiganwa ubundi ari biba byateganyije bavuga ati nibura maximum isa umunota y'inyungu amasegonda yanangaya uza kugera arenze akahita aba disqualified uretse ko kuba disqualified ari na etape ya nyuma n'ubundi narikini navuga ko byaba bimaze nyuma rero nibyo etizwe mu tuturimo turareba witwa Contreras uno musore Pinzon wa Astana akaba ari ukomeje kuyobora abandi kugeza ubu ngubu ari gusiga amasegonda agera kuri 50 peloto cyangwa se igikundi kimukurikiye hanyuma rero andi makuru umuntu yaba bagejeho muri aka gace nuko umusozi wa kane nawo utanga amanota witwa Jacob Debisai akaba ari we wabasha ku mwanya wa mbere ariko akurikirwa na Mugisha Moise wa timu Rwanda nyuma Mule Borane aza ku mwanya wa gatatu nyuma Samuel Mugisha aza
ku mwanya wa kane urabona ko muri utu dusozi twose dutanga amanota nibura uwitwa Mugisha Moise yakomeje kugenda yitwara neza edi bigaragara ko mu miyebo bisa gutangwa uno musore Mugisha Moise ashobora kuza kwegukana umwambaro wuzamuka kurusha abandi bibutsa ko umusore iyo urangije umwambaro ufite umwambaro uzabwa kurusha abandi uhabwa amadorari 400 numva ko uno musore ro Mugisha Moise ari amadorari 400 yagiye ayakusanya kenshi cyane cyane edi muri noti z'igihumbi 2019 ngayo nguko rero mu gihe hasigaye iminota mike cyane kugira ngo uyu musore wa ikipe ya Astana Pro Team ukomeje kuyobora wenyine rino urushanwa akaba nta wundi ni Contreras Pinzon Rodrigo akaba arusha igikundi kimuri inyuma hafi umunota n'amasegonda 50 kugeza ni hafi umunota uri hagati ye n'abamukurikiye rero umukinnyi Rodrigo Pinzon wenda abashije kuko kano gace cyangwa se ano masegonda ari hafi umunota umwe ashobora gukora difference mu guterera hari ya Rwampara uzamuka kuri 40 bikaza nanone gukora difference hagati yo kuri 40 na hano twicaye kuri tapi rouge David umuntu yavuga ko tutaranareba niba ari butware etape ariko aya manota cyangwa se aya masegonda ari gukorera hano bikomeje gushimangira ko ikipe ya Astana Pro Team ariyo kipe ya mbere muri no Tour du Rwanda 2019 Edi ntabwo nabwo nanjye najya kureba ibyo uvuze kubera ko uretse nibyo ubundi uvuga ngo ubundi hari imikino tuzi ko iyo ekipe ikomeye n'ubundi ibikomeye cyane cyane ngo tubimenyere mu mikino y'intoki za basket za vole ikipe kurusha burya ntabwo uvuga ngo wayigwiriye irakurusha uvuga ngo rero Astana Pro Team na ekipe yonyine dufite muri Tour du Rwanda 2019 yitabira amarushanwa ya UCI World Championship urabona ko ikomeje kugenda igaragaza itandukaniro nimba uwitwa Meroe Kutusi yarambaye umwambaro w'umuhondo kuri etape ya kabiri kuva ubwo bwo kugeza ubu ngo tukina etape ya munane akaba gifite umwambaro w'umuhondo hanyuma uwitwa Contreras Pizano kuri no etape ya nyuma ya munane akaba ari ukomeje kuyobora ibyerekana ekipe ya Astana ari ekipe ikomeye uko agira ngo ni na ekipe yagiye iyobora ndetse yambara umwambaro we ekipe zirusha abandi kuva ku gace ka mbere aka kabiri ka gatatu ka kane aka gatanu aka gatanu aribwo ekipe ya Eritrea navuga ko yabambuye uno mwambaro ino Astana rero ikaba ikomeje kugenda itwereka ko ari ekipe iri kwigisha abandi basore uko igare rikinwa cyane ko ari ekipe ikina amarushanwa akomeye arimo za Tour de France arimo za Giro d'Italia arimo za La Vuelta a Espana ndetse na za World Race Championship zigiye zitandukanye navuga ko rero ino kipe Astana ari ekipe yerekanye ko uretse izina ryo twe dusanzwe izo ko ari ekipe ikomeye n'ubundi yabyerekanye ibishyira mu ngiro bicyane ko mayosho ni wo afite n'uno mutsi urabona ko umusore wabo ariwe ukomeje kuyobora itsiganwa cyangwa se etape ya nyuma ya munane uyu rero nkuko twabivugaga uyu mukinnyi Contreras Pinzon Rodrigo ni umukinnyi wa Astana Pro Team birumvikana ariko ni umukinnyi wo mu gihugu cya Colombia niyegukana ino etape cyangwa se kano gace ka munani ka Kigali arababaye umunyakolombia wa kabiri muri no Tour du Rwanda 2019 wegukanye etape kuko na Avila Banegas akaba arundi munyakolombia wegukanye etape mu burengerazuba bw'igihugu mu gace ka Rubavu berekeza ikarongi bityo rero David twavugaga mu kanya ndetse twakomeje no kubigarukaho nubwo abakinnyi baba atari abakinnyi bo mu ikipe imwe ariko hazamuka idrapo ry'igihugu ibi bigaragaza ko hari impano mu gihugu cyanyu bigaragaza cyangwa se bitanga ishema ku gihugu nibyo twavugaga yaba ari Joseph Areruya nubwo akinira ikipe ya Delco Marseille Province yaba umukinnyi Samuel Mugisha nubwo akinira ikipe ya Dimension Data for Kubeka ndetse na ba Mugisha Moise na ba Valence bose bari hano mu Rwanda bakinira amakipe nka za Benediction mu by'ukuri ibi bigaragaza ko na nubwo bakina amakipe atandukanye ariko ishema ni ry'u Rwanda iyo utwaye etape iyo utwaye Tour du Rwanda batitaye ku ikipe ukinira n'u Rwanda ni idrapo ry'u Rwanda bityo rero kuri ba Rodrigo ndetse no kuri Banega mu by'ukuri iri ni ishema cyane kuri Colombia bityo rero bidasubirwaho tunabibutsa ko by'umwihariko ino kipe ya Astana Pro Team yaje muri Tour du Rwanda ivuye nanone mu marushanwa ya Colombia cyangwa se
Tour de Colombie cyangwa se marushanwa yo kuzenguruka igihugu cya Colombia ni irindi rushanwa rikomeye cyane ku mugabane wa Amerika y'Amajyepfo ariko rikaba ari ni rushanwa rikomeye rizwi ku rwego rw'isi iyi kipe rero ya Astana Pro Team ikaba yaratwaye rino rushanwa mbere ho gato yo kuza muri Tour du Rwanda bityo rero bakaba baranagiziye ibyago byo gutakaza umukinnyi umwe w'ino kipe kuko ino kipe ya Astana Pro Team yuyu mugabo mubona witwa Rodrigo ukomeje kuyobora wenyine kano gace ka Kigali aho ari guterera aka gasozi kubazi umujyi wa Kigali uturuka Rwampara uzamuka kuri 40 iyi kipe rero undi mwihariko ikipe ya Astana Pro Team ifite nuko bitandukanye n'andi makipe Astana Pro Team ifite abakinnyi bane aho kugira abakinnyi batanu kuko umugenzi wabo yavunikiye muri no Tour de Colombie mbere yo kuza hano ikigali rero bituma batakaza umukinnyi ariko ibyo byose ntabwo byigize bikuraho cyangwa se bigabanya amahirwe yabo yo kuza gutwara ibihembo hano muri Tour du Rwanda nguwo rero Rodrigo Pithon akaba amaze gukata kuri 40 aho yerekeza neza neza abazi ku ishuri hariya ry'intwari azamuka kuri brigade David rero na masegonda cyangwa se ni mu minota itarenze itanu turaba twamaze kumenya ko Rodrigo niwe munya Colombia niwe mukinnyi wa Astana Pro Team utwaye ino etape ya munani ya bibiri na ya Tour du Rwanda 2019 David wavuga ko uyu mugabo hatabayeho indi mpanuka hatabayeho ikindi kibazo uyu mugabo mu byukuri yakoreye etape nibyo nibyo Eddie kuko urabona ko agace gasigaye nubwo harimo kuzamuka ariko ntabwo ariko akuzamuka navuga ko kugoranye cyane ngira ngo rero uno musore biragaragara ko aza bishobora biza kuranya n'ubundi yitwaye neza kuko urabona ko ya masegonda 50 n'ubundi nihagize kuko urabona ko abamukurikiye nibwo bakiri kuzamuka ka gasozi ko kuri 40 harimo Mugisha Moise cyane bigaragara ko Mugisha Moise uno musore Contreras Pinzano Rodrigo auza ko kanakano gace ama muno yababwira nuko umusozi wa gatano waje no musore Contreras n'undi ari washi kwa amanota yaho hanyuma Haile Mariko Mulu aza kumwanya wa kabiri Aguila aza kumwanya wa gatatu Patirat aza kumwanya wa kane kigaragaza ko rero ino etape ya nyuma ya biri na 19 turirwa ni kuri kabiri cyo kimwe umusore Contreras Pinzano ari we ushobora kuba agiye kuyekana bivuze ko turirwa ndabira 19 yose irangiye nta munyarwanda ubashe kwegukana etape nimwe muno turu ya 2019 nuvuga ngo y'amadolari 1,400 ahabwa umuntu ubashije kwegukana etape nuvuga ngo mu Rwanda nta na make abashe kuwata Gayo nguko rero mukinyi Rodrigo Pithona Contreras akaba abidasubirwaho ariwe ukomeje kuyobora ino etape ariko inyuma ye hari abakinnyi nka Mugisha Moise umeze nabi uri kumwe n'abandi banya Eritrea babiri ese turaza kubona ibyabereye urabyibuka ko kuri etape ya mbere agace ka Kigali rwamagana Kigali umukinnyi Mugisha Moise nanone yari yizeye kwegukana kano gace ariko ibintu byaje guhinduka aho bakataga hariya kwa Gitwaza baza Kicukiro Centre aho twari turi mu gihe kitarenze ikilometero kimwe n'igice niho byaje gusobanukira kuko benshi bari bizeye ko uriya munyarwanda ari ugiye kugana kariya gace ka kilometero 111 na metero 500 icyo gihe kuri etape ya mbere tubibutsa yuko rero ubu ngubu tugeze kuri etape ya nyuma Wongo yashe nguo yashe wamita Rodrigo Contreras Nguo yashe wamita Contreras Rodrigo Umusore umunya Colombia Contreras Pinzon Rodrigo akaba ariwe ugeze ando ku murongo ariwe wa mbere kugeza umugubu hanyuma rero reka turebe ndabona abandi baracyari hepfo kuri RP abandi kiri kikundi kiracyari kuri RP reka turebe ese ninde kuza kugera hano ari uwa kabiri David ndebera neza
niba abandi bataryamye kuko nta kintu ndi kubona ku muhanda David gabo ana amateka cyane ana amateka nari nanjye kugira ngo bafunze umuhanda nari nanjye kugira ngo bafunze umuhanda reka turebe reka turebe gabo bashe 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 David Mbega arrive nziza cyane arrive nziza cyane kuko usibye kubona amateka abayeho yuyu contraste Guerrero umusore nawe arero Joseph nawe bamaze kuhagera ari mu basore nabwo ko wari imbere na Mugisha Boyize nawe akaba nawe amaze kuwasesekara kirango rero Eddie tutarinze no kujya kureba ese muri rusange urutonde rusange rumeze gute umuntu icyo babwira nuko kugeza ubu ngubu uno musore Melawi Kudus abaye umusore wekanye turu di Rwanda 2019 tuturutse no kureba ibihe bakoresheje tutarareba nibihe bakoresheje rero muri no etape igi ikiriho nuko David bidasubirwaho uyu mukinyi Contreras Bizone Rodrigo niwe wegukanye akagace ka Tour du Rwanda nako akagace ka munani ka Tour du Rwanda 2019 ariko nkuko mwakomeje kubikurikirana ku mashusho umukinyi wa Yakub Mesep wegukanye etape yejo warushwaga amanota amasegonda arindwi na Merawi Kudus bije kurangira Merawi Kudus amutanze kugera ku murongo bityo rero ya masegonda arindwi akaba atabashije kuyakuramo rero bidasubirwaho na mbere yuko tubibona Merawi Kudus niwe wegukanye bidasubirwaho ni Merawi Kudus umunya Eritrea w'ikipe ya Astana Pro Team niwe wegukanye Tour du Rwanda 2019 bidasubirwaho rero Merawi Kudus is the champion niwe utwaye Tour du Rwanda 2019 okay kirango eti rero uno musore Melawi Kudusi wabashe kwegukana etape ya kabiri ndetse na etape ya gatatu nubwo ngo yekanye etape ya Kigali huye yari ya kabiri aza kwegukana etape ya gatatu ya huye rubafu izo nyuma izo etape rero yakomeje kugenda yambara umwambara w'umuhondo kugeza ageze ubugubu kuri etape ya munani uno musore navuga ko ari umusore ufite experience kubera ko uno musore nyuma yo kuva ku mugabane wa Afurika kina ku makipe ari lokal ndetse n'amakipe ari continental yaje kujya muri ekipe birago muri rusange imufasha no kuba yakina Tour de France kuko n'umwe mu basore babashe kuba bagera amahirwe yo gukina Tour de France kirango rero iyo experience yakuye muri Tour de France niyo experience ikomeje kumufasha kuba yakwitwara neza ndetse no kuba yitwara neza uno munsi akaba abashe kugana Tour du Rwanda 2019 ari kuri kabine cy'ikimwe Merawi Kudus rero mubona aho ngaho akaba mu byukuri ari utsibye gutwara Tour du Rwanda 2019 ni nyuma y'imyaka itandatu ubwo yageraga mu Rwanda bwa mbere aje kwitabira Tour du Rwanda ya 2012 etape 2012 yanatwayemo etape ariko icyo gihe yarakira umukinnyi ukiri muto cyane w'imyaka 18 ariko David wavuga ko mu gihe cy'imyaka itandatu ishize uyu musore yaragiye ariyubaka yubaka ubushobozi bwe anazamuka mu rwego akinira ikipe nzima akinira ikipe ishoboye akinira ikipe izwi ku rwego rw'isi bityo rero muri 2019 bidasubirwaho rero Merawi Kudus nyuma ya etape ya Kigali Huye aribwo yahise yambara umwambaro w'umuhondo kuva icyo gihe rero niyo ngiye gukuraho okay ngira ngo rero edi tukaba dufite mugenzi wacu Butoinja akaba ari hariya agiye kuganira na Merawi Kudusi wabaye uwa mbere okay ngira ngo rero mugiye Butoyi tutaramubona atarabasha kuganira na Merawi Kudusi reka tube tureba ese muri rusange abandi baje kwitwara gute cyane ko uno munsi karagace kanyuma
Drengorero, umusoremera yo kudusi. Mukanya gato turatumufite kuri ya mikuru mugenzi wacu Jean Butoyi, urabona ko mujukuri afite ari kumwenyura yishimye cyane. Merawe kudusi rero akaba ariwe champion cyangwa se ariwe wegukanye Tour du Rwanda ya 2019 bidasubirwaho rero. Merawe kudusi uyu munya Eritrea akaba Merawe kudusi nk'umunya Eritrea abaye umunya Eritrea wa kabiri wegukanye Tour du Rwanda nyuma ya Daniel Tecklemanot. Ni nyuma y'imyaka 9 kuko Daniel Tecklemanot yegukanye Eritrea yegukanye muri 2010. Byumvikane rero ko Eritrea ikomeje kuba ubukombe mu masegonda make cyane. Turaba tugiye muri kabine yacu Jean Butoyi na Merawe Kudusi. Ihagaze kugira ngo ufite inyota wese rino zuba icyaka tukirukane uri Savira Scores ikonje hari kampana shikubazanwa ibisindisha Score 100% malt with no added sugar. Yeah.